Se n'ubundi ko mbona uba wantinye, ko mbona uba utanyegera? Sijya unyegera, ko mbona uba ufite isoni kandi wemeye kuvugana na mabuja, kandi mabuja ni ukuri aragukunda kandi aranagushaka pe. Gerageza, narakubyoheje byadanje. Noneho reka tuvuga ati cyane ukuntu urukundo rukurenga ugakora n'ibyo utagakwiye gukora. Ko numva ntameze neza, ndumva umubiri wanjye ntameze neza pe. Ndumva umubiri wanjye hari ibintu usaba, ndumva rwose ntameze neza. Se na kadogo wanjye aba ari mu mirimo, se wabona imirimo ariyo ikenewe cyane. Kado, kadogo, ariko abo bana b'iki gihe barasuzugura. Ubu igihe mba namuhamagariye akazi aba arimo gukora gatuma ataba hafi ngo anyumve, nahamagaye umugore nze kumva, kandi ubu ngubu ugiye namwirukana. Kadogo! Karame! Ako se Kado, igihe umuntu aba yahereye aguhamagara, maze isaha yose nguhamagara, akazi wakora katuma utabasha kumva ko umukeneye ni kazi ki? Abana b'iki gihe mufite agasuzuguro. Kado, njye ndakara ubibone, njye ndakara ubibone, wari bwambone narakaye? Aya mabuja, ahubwo mabuja, hari igihe umuntu aba yaguteye mu kazi nyine bikarangira, n'undi ni byinshi umuntu aba ari gutekereza, ariko naribwo nari ngikumva nyine nze ndakwitaho. Ariko ntacyo wakwicara tukavugana cyangwa se tukaganira. Rega ntukisuzugure, nubwo uri kadogo wavugana na mabuja, nta kintu bitwaye. Ngaho ni karibu mu gatebe, wakwicara tukaganira. Nubwo nari nkubwiye nabi, ariko nubwo uri kadogo reka waganira na mabuja, nta kintu bitwaye. Ukubwira nabi ni ukurakara by'uko wenda nari nkubuze, ariko ujye wumva ko nubwo uri kadogo waganira na mabuja. Mabuja, ni na byiza buriya no guha akataye mukaganira n'umukozi wawe. Nanjye kenshi nyine bigenda nshaka ko tuganira, ariko kubera kukubaha nyine no kugutinya nyine njyewe nkabura ahantu mbihera. Ubwo njyewe nampamagaye gutya muri salo, ufashe umwanya munini nyine ukaba nawe nyine ndavuga ati buriya hari ikintu ashaka ko uri kuntekereza, ashaka no kumbwira, kandi ni ibintu byiza cyane. Gusa ariko se ko usigaye ukunda kuruhuka cyane muri iyi minsi? Muri iyi minsi nabonye nsigaye mbonamo uturuhuko, cyangwa se nsigaye mbonamo akanya gatuma nyine mboneka mu rugo cyane, ariko muri njye hari n'igihe mba numva nanaganira nawe, mba numva ngiye nifuza kuganira nawe. Nshobora no kubona akanya gake gake cyane ku kazi, ariko nkumva ari byiza ko nahita ngera mu rugo nkumva naganira nawe. Mba numva njye muri njye bindimo. Yego uravuze ngo kunyubaha, kunyubaha ni byiza, ariko ujye ugira aho uregeza kuganira na mabuja ni byiza. Njye rero buranza numva mbishaka, numva naganira nawe, nubwo mba mbona wihereye mu kazi, akazi kagutwaye. Akazi ni byiza kugakora, ariko njye rwose nza numva nshaka kuganira nawe. Ok mabuja, nyine gufata nk'umwanya nk'uyu nguyu ukavuga ati reka nganire n'umukozi wanjye, bigaragara ko unampa agaciro. Gusa njyewe biba byarandenze, sinabura aho nkarera njyewe. Gusa njyewe no kwikundira, kuko uba uri umuntu uba utuje, ntabwo ujya usuzugura umuntu. Ibyo ni byo nyine mubona igihe nanjye nshaka kuganira nawe, kubera ko nyine kenshi biba binakenewe, atari no kuganira n'umuntu, ariko no gufata akanya nk'aka ngaka ugakira no kunganiriza ni ibintu byiza cyane. Kuruhuka kenshi ntabwo ari ikibazo, kuko njye nta kibazo mba mfite mu kazi. Kuba naruhuka ntacyo bitwaye. Njye nakubwiye ko akanya gato mbonye kose mpita nza kuruhuka mu rugo, ariko intego nyamukuru mba numva nifuza kuba naganira nawe. Urabona na boss ntaba ahari, urabizi boss agaragara gake. Se burajya guha keya nk'uko bikwiye? Oya, ibyo ngibyo byo tubyihorere, reka turebe ibyanjye nawe. Ibyo ngibyo Impamvu mbivuze nyine ibyo ngibyo mabuja waba wihimbye. Nyine mabuja, utakureba. impamvu nyine mba mbivuze ko najya mbona atajya akunda kubona umwanya, nawe nkaba mbona ukunda kuba nyine wigunze, wicariye witekerezaho. Nyine Erega mushobora kuba mufite n'amafaranga, ariko nyine ikintu bita ibyishimo, kandi nyine icyo umuntu ayashakira, ariko usanga nyine nko kubona nk'ibyishimo, ibyishimo nyine ni umuntu ugomba kukuba hafi. Ariko ugasanga nk'abantu bashakana nyine, ugasanga nyine baherukana bagiteretana, ariko kubera nk'akazi byo no gushakisha, ndabizi, ariko nyine ni na ngombwa nyine nawe kuba hafi nyine mukanaganira nk'uko ukagira umwanya. Reka ibyo Reba ngibyo ko nanone turi waba kuganira winjiriye gutyo ari cyane. nawe noneho. Ibyo nanone waba winjiriye cyane. Ibyanjye na bosi ni ibyanjye na bosi, reka njye nirebere ibyanjye nawe. Njye nakubwiye ko nshaka kuganira nawe, se n'ubundi ko mbona uba wantinye, ko mbona uba utanyegera, sijya unyegera, ko mbona uba ufite isoni? Ntinya bosi. Guya bosi nta kibazo, ndabizi ko nawe jya wegera mabuja wawe. Mabuja wawe muganire, ko mabuja wawe erega buriya ujya wishimira mabuja wawe yuko yaguhamagara ngo muganire, kuko burya aba ari byiza, aba ari ntacyo bitwaye. Nubona liberté cyangwa se nubona profit yo kuba waganira na mabuja wawe, ujye ubikunda unabyishimire, kuko buriya aba ari byiza. Ushobora gukuramo byinshi cyangwa se ukungukiramo byinshi, bihera ko na mabuja agukunda akaba yanakongeza n'umushahara, cyangwa se n'igihe bose atahari nawe ukaba wahaba. Ubwo rero jya wishimira aka kanya mabuja Ushatse agezemo. Kuvuga gute? Kandi bivuze ngo ushobora kuba naho bose ataba, bishatse kuvuga iki? Kariho hantu nyine mba niye comment, gusa njyewe nyine biranshimishije. Biranagusekeje. Ubwo se ntabwo uri kubyumva? Kuvuga ngo aha wahaba ese nk'ubu urabona mbanje kuruhuka, nkenewe twahukana, bose wanjye urabizi aba ari hanze, kugira ngo angereho biragoye. Wenda n'akanya usigaye ubona nkunda kubona nje kuruhuka, ntabwo bose wanjye namubona pe, biragoye. Urabizi ko aba ari hanze kenshi na kenshi, aba ari Dubayi, urabizi nawe. Reka mu mwanya wa bose wahaba, ntukitinye cyangwa wisuzugure, nawe wahaba. Okay, ni byiza, gusa njyewe natangaje kuri njyewe. Nshaka se njyewe mba mvuga ko boss nimba mbona ari umuntu munini byatari, umuntu munini, njyewe nawe nimba ndi akantu gatoya. Ese nk'ibyo nk'ukuntu aba angana buriya njyewe navuga ati: "Si buriya waba warankundiye iki?" Nyine navuga ati kuko n'ubundi nuko gufata time nk'indi ngo uganire n'umuntu n'umukozi wawe kwanza, noneho atari umuntu w'inshuti bisanzwe. Wowe urugero njyewe ndi kumva nk'uburyo mbyumvamo, wenda ni nko kumpa agaciro cyangwa se kunkunda muri make. Gusa ndanagushimiye, wamburiye agasaha keza, ungurira n'impeta. Gusa nanjye nagiye mbona ko unkunda, gusa nanjye nyine naragukunze nyine, ndanagukunda, ariko njye ntabwo mbona nkubwiye nanjye ko ngukunda byagaragara ko ari nko kutinyuka nyine, wanabireba nabi. Ariko kumfata ukampa nk'agaciro nk'uko ngo tuganire biranshimishije, ariko se Nyine njyewe nararebye, urabizi niwe mwana tubana, ariko ni umwana, ntiwiyumve ko uri umwana, uri umugabo, urakuze. Naba n'umugabo. Njye rero iyo ngiye nkagera mu masoko, mbona utuntu twinshi dutandukanye, kubera n'ubundi ari wowe mfite, mvuga nti reka nkagure nkakuzanira, nta kintu bitwaye nyine. Ntabwo nanjye kuba mba nagutekerejeho nkagira nyine nuko mba nkukunze, kandi rero unankorera n'akazi neza nkishima, urategura neza, niyo bose yaba ahari umuteguro wawe ari mwiza, nta kibazo. Ubwo rero nanjye iyo ngiye mu masoko nkabona utuntu dutandukanye, ndavuga nti kadogo wanjye akantu nkamuguriye nawe yakambara akaberwa, akajya mu bandi aberewe. Turetse n'ibyo rero, niyo mpamvu mba numva nishimiye ko naganira nawe. Rega buriya usibye no kuganira gutya, njye mba numva nk'urabona bosi suzi iminsi amaze Dubayi, se si iminsi myinshi? Kinini. Buriya rero ibintu byo mu buriri se wabibasha? Njyewe nkwitegereje mba mbona wabibasha. Nta kintu na Bitewe kimwe. n'agaciro na mabuja afite, ese ubundi ni ngombwa ko byahagarara? Nta kintu Cyangwa wenda kimwe. watwaye tubikora Oya, byinshi. tuzajya Ese mabuja ko urukundo ruryoha ugezeho ukabigaragaza narakuryoheje bya danger, noneho reka tuvuga ati cyane ukuntu urukundo rukurenga ugakora n'ibyo utagakwiye gukora, sibyo? Oya, nanone ntabwo nakisenyera, kuko bosi wanjye nawe ndamukunda, ntabwo nakisenyera. Uzajya umba hafi ko bosi Nta mpamvu, adahari. tujye tuvugisha Ntabwo ukuri. nakisenyera. Tujye Tuzabikora tuvugisha sirasiyo. Ubwo nawe kuba ubana na mabuja ntabwo utuntu uzajya kubivuga hanze, utazansenyera. Ese akantu kamwe nanone ari njyewe na bosi? Gusa umugore wowe imbere ya bosi ni bosi, gusa nawe ndakwishimiye ko wamfasha kuvuga na bosi. Ese njye ko mukunda kumurusha? Njyewe bosi nawe ndamukunda, ariko we ni Nyine nkunda ni byiza, ariko wirenga kuri bosi wawe ni amahanga. Nubwo. Nubwo umuntu agutekerezaho nk'inshuro nyinshi, akoze uko nanjye nko muri iyi minsi kuri mu rugo biri kunshimisha. Maze hari igihe mba arimo gukora, ngahita nongera ngahita ngaruka. Wenda nka njye nko kwitegereza wowe utari kubireba, ngahita nongera nkigiye kugira ngo Ese mubone kandi no turetse amagambo ko numva twaganira. Abashaka ko bari bambaye n'amafaranga menshi ngo njye gukorera abantu, ariko njye ndavuga ati basi nshaka njye mfata makeya ku munsi, basi njye mu rugo. Twaganiye ibintu byinshi kandi wemeye kuruhukana na mabuja, kandi mabuja ni ukuri aragukunda kandi aranagushaka pe, aragushaka, mabuja aragushaka. Nubwo uba uri kumwe na mabuja, ariko ntukibagirwe inshingano zawe. Akantu nzajya mpora nibuka, akantu nkoreye na agasurprise. Ndumva waza, sinakwihaye se? Ndumva waza tukajya muri douche, ubundi tukaruhuka.